Reka nkwifurize ibyiza dukomeje kubana kumva no TV. Gushimira ko wakoze subscribe cyangwa ukabutarayikora ariko kuko ndi biganiro tukugezaho. Byose ni byiza, turabashimiye. Aka kanya tuje kurebera hamwe zimwe mu mpamvu ziza ku isonga mu bitera gatanya. Gatanya ni bizwi nka divorce cyangwa divorce. No gutandukana kw'abashakanye nyine. Biba ko mukundana urukundo rukaryoha, mukabitekerezaho nyuma mukemeranya kubana, mukajya mu mategeko no mu idini bakabasezeranya. Imiryango iraterana n'inshuti zikaza, ariko nyuma kandi hari igihe biba ngombwa ko mudakomezanya. Ni igihe ibintu bitagenze uko mubyifuza, mugakenera gusubira rimwe na rimwe kuri bamwe babasinyiye ngo mubane, maze mukabwira muti turifuza gutandukana. N'abahitamo kubireka bakitandukanira mu ibanga nta ubwiyunde. Ni impamvu zikomeye cyane zishobora kubitera rero, ariko si ibintu buri wese yubaka yifuza, nubwo nyine tutabura kuvuga ko bibaho. Kuki abantu batandukana se? Buri wese mu batandukanye iyo umubajije abafite impamvu zikomeye cyane yashingiyeho. Hano rero twagerageje gukusanya zimwe mu mpamvu zitera abashakanye gutandukana, ngo uteganya kurwubaka cyangwa nawe ukibana n'uwo mwashakanye ube wabigenderaho bigufashe kurukomeza, mbese mugatandukanywa n'urupfu nka kumwe muba mwarabyifuje. Imwe mu mpamvu zishobora gutera abantu bashakanye gutandukana ni ugucana inyuma. Iki nicyo kibazo kiza ku isonga mu bisenya ingo nyinshi. Kenshi bitangira ari ubucuti busanzwe, ubucuti bwo kuganira, gusangira no kungurana ibitekerezo, ariko nyuma ugasanga uganishije ku mubano usenya urugo. Benshi bitwaza ko hari icyo babuze mu bo bashakanye bagiye gushakira ahandi, abandi bakabikorera kwinezeza gusa, ndetse hari n'ababiterwa n'uko abo bashakanye barakaranyije ari mu rwego rwo kubahima. Gusa icyabitera cyose si ikintu kitakosoka, kuko gucana inyuma uretse kuba byasenya ingo binangiriza umutungo kandi bikaba byagutera zimwe mu ndwara zishobora no kugukururira urupfu. Gucana inyuma ku bashakanye rero ni ikintu kiza ku isonga mu bituma abashakanye batandukana. Ikindi gishobora gutera abashakanye kandi kugira gatanya ni umutungo. Ku byerekeye umutungo biza ku mpande zinyuranye. Bamwe babana bakennye nyuma bamara kugafata akazamo amacakubiri, abandi bakabana bakize bagira ibyago byo gukena nabo bikaba byabatandukanye. Ku rundi ruhande ariko hanazamo uko uwo mutungo ukoreshwa: gusesagura, kwita ku muryango ukomokamo umwe undi ukirengagizwa, kutumvikana ku mikoreshereze y'amafaranga, hamwe n'ibindi bishobora kuba impamvu yaganisha ku gutandukana. Ikindi kintu gishobora gutera abashakanye gutana kandi ni ukutaganira. Uko iterambere riza n'ibyiza, nyamara n'ibibi biragendana. Kimwe muri ibyo rero ni uko usanga abantu bahugira ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se bagahugira mu tubari ntibahana akanya. Ugasanga umwe ataha mu mpera z'icyumweru gusa kubera gukorera kure y'umuryango. Yanataha ugasanga filime, telefone cyangwa ibindi bintu bishobora kumurangaza birimo n'imipira cyangwa se utubari nk'uko twabivugaga. Ugasanga ntukimenye ibyo mu rugo uko byifashe, mbese ugasanga umeze nk'utakihaba. Ibi nabyo rero bitera mu bana kwigunga, bikanakurikirwa no kuba wakwibaza icyo wakora, ariko akenshi biza kuvamo gutandukana kuri bamwe na bamwe. Nyamara aka ni akantu koroshye gukosora mu buzima busanzwe, umuntu akaba yakomeza kubaho neza hamwe n'uwo bashakanye. Ikindi gishobora gutera gatanya kandi ni intonganya za buri gihe. Mu bisanzwe nyine nta zibana zidakomanya amahembe, ariko kandi ngo ahantu haba intonganya ahanini bikunda kurangira abantu batandukanye. Benshi usanga batongana kuko bashaka ko ibyaba ari byo byumvwa, cyangwa se bagatongana mu rwego rwo kwikavaringa cyangwa kwirengera. Intonganya zihoraho rero n'urutoto n'inturo nabyo biri mu bisenya ingo, bikangiza urukundo hagati y'abashakanye, rimwe na rimwe bikaba byarangira batandukanye burundu. Ikindi kintu gishobora gutera gatanya kandi ni ugukekana. Usanga hari ingo zisenyuka kuko umwe mu bashyingiranwa atizera uwo bashyingiranwa, cyane cyane kuri za telefone n'izibivugirwaho cyangwa byandikirwaho. Uku gukeka rero bijyana no gufuha, ugasanga ufuhirwa ahozwa ku nkeke, bikamubuza amahoro n'umutekano. Hari ubwo buri ukwagira rero bagasaba gatanya bikarangira bagatandukana. Ikindi kintu gishobora gutera gatanya kandi ni uko kutubahiriza inshingano z'urugo. Kuva ku guhaha, guteka, gusasa, kugeza ku gukora imibonano mpuzabitsina ni zimwe mu nshingano abantu baba bagomba kwitondera kandi bakazigira izabo. Hari abazirengagiza rero.
ugasanga umukozi niwe umenya ko imyenda iteye ipasi, niwe umenya ko ibi ributekwe, ibi n'ibi byashize, ugasanga ku buriri musigaye mwimereye nk'abasangiye icyumba gusamwe n'ibindi. Ibi byose rero byo kwirengagiza inshingano z'urugo biganisha ku kuba umwe yabona ko hari ikibura, bikaba byanaviramo bombi ko bazagatandukana amaherezo. Gutemberana rero, gusohokana no gusangirira hamwe ni imwe mu bishobora kugarura uburyohe bw'urukundo mu rugo, kandi na buri wese akajya yiyibutsa inshingano ze mu buzima bwa buri munsi. Ikindi kintu kandi gishobora gutera agatanya ni ukutuzuzanya. Ihame ry'ubwuzuzanya mu rugo ni ingenzi cyane, kuko burya abo bana baba bakwiye kuzuzanya, dore ko no mu Kinyarwanda cyiza uwo mwashakanye wari umufasha wawe nyine. Umufasha wawe ntiwagafasha umwanzuro utamubwiye, ntiwakora ibintu kubyumva mbese mwakabaye mu bantu uko byakagenze kose. No muri rugo rero niko byagakwiye kugenda, mu bitekerezo, mu biganiro no muri gahunda zose ni ingenzi ko imyanzuro yose mufata mu mwayiganiriyeho mukanayumvikanaho. Iyo bitubahirijwe rero usanga umwe atongana n'undi, mbese bagasuzugurana, imwe na imwe bikaba byarangira bigejeje kuri gatanya. Ikindi kintu kandi gishobora kuza kwibanze mu bitera gatanya no gushaka utiteguye. Gushaka utiteguye tuvuga hano no gushaka utazi ibyo ugiyemo. Rimwe na rimwe kubera igitutu cy'imiryango, kwigana abandi, guhubuka se, nuko wamara kugera mu rugo ugasanga ibintu ntibiri kugenda uko wabyifuzaga. Ubushakashatsi bugaragaza ko ingo nyinshi zisenyuka ari z'abashakanye bari mu myaka iri munsi ya 30, ndetse izirenze 50% zisenyuka bataranabarana n'imyaka 10. Babana cyane cyane hagati y'umwaka umwe n'imyaka 8, nyuma bikarangira byanze. Gushaka rero n'umwanzuro wakifatiye ku giti cyawe kandi ukawufata wumva witeguye uzi n'ibyo ugiye kujyamo. Ikindi gishobora gutera abashakanye gutandukana kandi n'ihohoterwa. Gukubitwa, gozwa ku nkeke, gukoreshwa imibonano mpuzabitsina ku ngufu ni imwe mu bikizi ihohoterwa rikorerwa mu ngo. Bishobora gukorerwa umugabo cyangwa umugore icyarimwe. Gusinda, gukomeretsa ukoresheje amagambo mabi cyangwa se ukoresheje inkoni, nabyo biri mu bikurura kuba abantu batandukana. Ntiwavuga ko nyine kanaka ariwe nyirabayazana watumye bigenda uko nguko, ariko icyakabaye cyiza uhohotera yakabaye byitondera, ariko n'uhohoterwa akaba yagira kwihangana, mbese bakagira uburyo bakemuramo ayo makimbirane. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, turi kubagezaho impamvu 9 ziri kwisonga mu zitera kuba habaho gatanya nyinshi cyane. Mu bisanzwe rero nta rugo na rumwe uzasanga abantu babana nk'abatagatifu, ahubwo ko ikibazo gikemurwa ukwihangana nibyo bitandukana. Gusa inama nziza ni uko buri rugo no kujya rukemura ibibazo byarwo hakiri kare amazi ataragera kure. Aho kugira ngo abantu bazicane rero, abamugazanya cyangwa n'abakorerwa ibindi bikorwa by'ubugome binyuranye, byaba byiza nyine hakabaho gatanya nubwo itagakwiriye. Ntabwo twagira inama yo gusenya, kuko iyo urugo rusenyutse mwarabanye bigira ingaruka nyinshi kubana namwe ubwanyu, ariko kandi kuganira no kuzuzanya no gutemberana no gusangira kabisi n'agahiye, mbese kwishimira uko mwahisemo kubana no kwishimira ko mwahitanyemo hagati yanyu kurusha abandi mukabareka, nibyo byakabaha amahoro n'umutekano. Tubifurije kugira urugo rwiza rurambye rero, tubifurije kubana mukundana, tubifurije kudacana inyuma no kwirinda izindi mpamvu zose zitera abantu gutandukana. Niba utarakora subscribe, ukane kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Inyuma yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.